Hadashize n'amasegonda 3 mama yahise yikubita hasi mu buryo butari bworoshye. Mbona umugore wanjye yabibonye, bahise bamwirukana kwa muganga. Yamwirukankanye kwa muganga, ariko njye nari nzi ibyo maze gukora, nari nzi ko nageze ku ntsinzi yanjye. Iki ni igice cya 20 uko nakundanye na Diamond nkiri ku ishuri nkisanga mu buzima bw'umubabaro n'agahinda. Ubu ni ubuhamya bwa Izere Cedric. Niba ari ubwa mbere ugeze hano kuri Sharif TV, kanda subscribe, like, share na comment. Ibyo ni inkunga kuri twe. Niba ari n'ubwa kabiri, kanda like. Niba nawe ufite ubuhamya ushaka gutanga, twandikire kuri email sharifu_uwingabire@gmail.com cyangwa utwandikire WhatsApp 0788741240. Ubu buhamya rwose ni impamo, tugomba kubukurikirana paka bwose burangiye. Reka dukomeze n'igice cya 20. Mbahaye ikaze hano kuri Sharif TV. Mama wanjye ndabonye ukuntu ari kugaragurika, nari nzi ibyo maze gukora. Uburozi nari namuhaye nari nzi ko butaraza. Bamwirukankanye kwa muganga, njye mbeshya ko ntameze neza kugira ntaza kujyana nabo nkomeze kugira impuhwe za mama wanjye. Bose bakomeje kwirukanka bajya kwa muganga, njye nasigaye mu rugo. Numvaga nishimye cyane, numvaga rwose isi igiye kuba iyanjye, cyane ko nari nihoreye. Ariko ntabwo nari nzi iby'isi mishiye, ntabwo nari nzi ukuntu ubuzima bugiye guhinduka, ndetse nta nubwo nari nzi ibigiye gukurikiraho. Byabaye ngombwa ko umugore wanjye ampamagara ati, Cedric mugabo mwiza, umuhungu nahaye umutima wanjye, banguka ku bitaro uzanye ibyo kurya, twashonje kandi tumaze igihe kinini. Nanjye nakurikiranye ibiryo vuba vuba, ndangije kubitunganya mfata imodoka njya kwa muganga. Nageze kwa muganga, ibyambayeho ntabwo byari iby'inaha, byari agahomamunwa gusa. Nageze kwa muganga mbona ahantu mama aryamye, papa yari yumiwe ku ntebe bategerezaho abarwayi, mbese n'umugore wanjye we yari yumiwe kuba agiye kubura nyirabukwe. Ako kanya hatarashyira n'amasegonda tukiri muri urwo, muganga yasohotsemo yumiwe. Muganga asohotsemo yumiwe aratubwira ati, uyu mukecuru sinzi niba arakira, yariye uburozi bukomeye kandi ubwo burozi bwarangije kumurenga, ubu ngubu ugiye kumwica. Papa yatangiye kumanura amarira, ariko njye nari nzi ibyo maze gukora. Nari nzi ko ngiye kwica mama wanjye ibintu bikarangira. Papa atangira kumanura amarira cyane, nkomeza kumwihanganisha amubwira ati hangane. Papa nawe yigira kabugabo. Hashize akanya gatoya dutegereje nk'amasaha 2, nese numva umuntu mu cyumba ari kwisekesha. Numva umuntu mu cyumba ari kuvuga ati, Cedric mwana wanjye ndagukunda. Numva umuntu mu cyumba ari kuvuga ati, Cedric mwana wanjye ndagukunda, ni weho wenyine nkunda, nkwizeramo mwana wanjye, uzagira urugo rwiza. Ako kanya nagize ni umurage, ngiye kureba nsanga mama yahagurutse ku gitanda yambaye mbese n'utwenda two kwa muganga. Atangira kwisetsa, ndumirwa. Atangira kujya yiseka akatubwira ati, amafaranga yanjye yagiye he? Mama ako kanya yahise asohoka hanze ari kwirukanka. Abaganga babibonye bahita bavuga ati, uriya mukecuru ubwonko bwahise butakara, ubu yasaze. Nahise numirwa cyane n'umujinya mwinshi. Mama wanjye ntabwo yari apfuye, kandi kuzimu niko bari bambeshye ko ndi buze kumwica. Natangiye kubona mama yirukanka ku muhanda, amakuba agahinda nibwo byari bitangiye. Natangiye kubona mama wanjye abazungu bose bamubwira ati ngo Abanyafurika ni dog, Abanyafurika ni imbwa. Reba uburyo uriya mukecuru ari kwirukanka. Narababaraga cyane kubona mama bari kumutuka, narababaraga cyane kubona mama yabaye iciro ry'imigani ahantu hose ndi. Ndetse mfata umwanzuro njya ikuzimu vuba vuba ngiye kubabwira ibimbayeho. Nagezeyo mbona abadayimoni yose aranyunamiye, aravuga ati, niweho umugabo w'igitangaza, niweho tuzajya twubaha, niweho uzajya utanga itegeko ahangaha.
narumiwe cyane kubona n'amadayimoni natinyaga niyo yatangiye kunyunamira. Nkiri mu rujijo hahise haza umugabo wambaye igikanzu, idayimoni rikuru naryo rihita rinyunamira riravuga ati, Cedric, watsindiye umutima wa Sekebe, wabashije kwihakana mama wawe ndetse ukageraho kumuroga. Buriya burozi twaguhaye ntabwo ari ubwo kwica mama wawe, ni ukugira turebe ko wari gushobora kumwica, kubera ko abantu benshi icyo kizamini kirabagora. Abantu benshi iyo tubahaye icyo kibazo bose bahitamo kutwihorera. Niyo mpamvu watsindiye umutima wa dayimoni. Amadayimoni yose ahangaha azajya agupfukamira, uzajya uyategeka ibyo ushaka ndetse uzaba uri umuntu w'igitangaza. Nakomeje kubyumva numva ngaruye agatima, ariko natekereza kuri mama wanjye bari gutukagura ku muhanda nkumva birambabaje. Nuko kanya Satani yahise aza mu kijwi kinini, numva aravuze uti, Cedric, subira ku isi ujye gusavayivinga, uhure na biriya bibazo byose ubikemure. Nese nsubira ku isi nsanga mama we bamushyizeho abantu bo kwirukankaho, bamushyizeho abantu bo kumwirukaho ngo bamufate bamujyane mu bigo by'abasazi. Mama wanjye nabonye ukuntu bamufashe, bari abagabo b'ibisore kandi we yari umukecuru. Baramufashe baramukanyaga neza, nubwo yari afite imbaraga ariko ibyo bigabo ntabwo yari kubyikura, yari amaze gukuramo cyane. Nakomeje kureba mama wanjye uburyo biri kumusakuriza, nza kumubaza, mama tukujyane Ndera? Mama yumvise atari byo, mama ntabwo yabikunze, yahise ambwira ati, Cedric muhungu wanjye ntutume banjyana, Cedric muhungu wanjye buri munsi ngomba guhora ndi hafi yawe. Nahise negeka abagabo kumurekura. Kuva inyuma ya mama byarananiye, nakomeje kujya nkurikira mama ahantu hose yo kugenda ku muhanda. Yagendaga atoragura amashashi ndetse aririmba indirimbo z'ibihozo, akomeza ambwira ati, Cedric mwana wanjye, Cedric mwana wanjye. Uko yabivugaga cyane, umujinya wose nari mfite, inzika nari mufitiye, byose byanyipakururagamo. Nese numva asubiye bushyashya, mbabazwa na mama cyane. Natekereza ibyo amadayimoni yambwiye, numva rwose nabyo biranshanze. Nese nsubira ikuzimu, mbwira Satani ati, mama wanjye kiriya kigeragezo kimukureho, ubwo natsinze irushanwa reka byibuze mama wanjye abaho. Dayimoni wari ushinzwe amaraporo yaraje arambwira ati, Cedric, ugomba kugenda ugakora kano kazi tugiye kuguha misiyo, nuyikora neza mama wawe azaba muzima. Ndabaza ati, ni iyihe misiyo? Barambwiye ati, ni umusore n'umukobwa bakorera wa mugabo wo hejuru, barasenga cyane bakatubangamira, none bashakanye, bakomeje kubana, urupfu rwacu rwaba ruri hafi. Weho genda utume batandukana, utume divorce yabo ibaho kandi tumeho baho neza, utume batandukana ari weho biteye. Nafashe iyo raporo ndigendera, kuko numvise ikintu kiratuma mama wanjye asubira ku murongo, numvaga nshaka gukora buri kimwe. Naragiye njya kuri urwo rugo. Ni urugo rwari rwitwayeho neza, rwari rufite indabo nyinshi ndetse bigaragara ko rwose aho abantu bakundanye babishaka, bashakanye babikunda kandi bagiye kubaho neza. Naragiye ndi kumwe na dayimoni w'amakimbirane, dayimoni w'intambara, dayimoni wo kwinjira mu bantu. Numvaga ko urwo rubanza ngiyemo ngiye guhita nkakemura nigendera. Narakomanze urugi rwari automatique cyangwa se rwarikoreshaga, rwahise rwifungura ndinjira. Nkinjira nageze ku muryango, mbona abagabo babiri b'umweru, bari bambaye iby'umweru bafite n'inkota zicyaye kandi ziri kuburika cyane. Nkimara kubabona urumuri rwabo rwanyishe mu maso, nikubita hasi. Aba bagabo se b'umweru bafite ibyuma bimeze gutya baragenza ute Cedric ake kashobotse? Aha, niba iki bimubayeho ko dusize aguye hasi? Niba nawe usigaranye amatsiko, igice cya 21 kizaba cyageze kuri Sharif TV ejo.
bwite umanuka ikirebe, kanda subscribe niba utarayikora, like na share na comment, ibyo ni inkunga kuri twe. Ndabashimiye, reka duhure mu gice cya 21.